ishimwe cyane kandi ihabwa icyubahiro dushimye imana kandi ko ikomeje kubana natwe dushimye imana ko yongeye kutwemerera kugeza kuri uyu munsi yabanye natwe muri iki cyumweru twumva inyigisho kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu ndetse n'uyu munsi imana itugiriye neza hanyuma twari turi kumwe na korali baraka barimo n'ubundi kudufasha muri iyo ndirimbo ivuga Yerusalemu ururembo rwera abera tuzabamo abazarubamo ngo nabafite ikimenyetso cy'umwana w'intama w'Imana. Imana ikomeze kudufasha rero kandi Imana itugirire neza. Munyemerere dufata umwanya dusenga Imana
hanyuma wowe wamaze kuhagera wabonye ko twatangiye ushobora gukebura mugenzi wawe wisanzuyeho cyangwa muri kumwe hafi ukamubwira ko iteraniro ryatangiye hanyuma tukaza kuza guterana n'ubundi turi benshi wadukorera uwo murimo kugira ngo twese tuze gufatanya tuze kumva ijambo ry'Imana turi kumwe dusenga Imana hanyuma dutangire. Mana Data, turagushimiye mu izina rya Yesu. Turagushimiye ko uri umwami wacu, turagushimiye kandi ko waduhaye agakiza, turagushimiye kandi ko wakomeje no kubana natwe. Mana Data, turagushimiye ko wakomeje kurinda itorero ryawe. Mana Data, turagushimiye ko wakomeje kubana natwe nk'Abanyarwanda muri rusange. Turagushimiye mu miryango yacu, turagushimiye imirimo n'ibitangaza ukomeje kudukorera umunsi ku munsi. Dukomeje kubona ineza yawe, dukomeje kubona ukuboko kwawe. Imbaraga zawe Mana muri iki gitondo turazishimye. Imbaraga zawe Mwami turazishimye. Ukuboko kwawe kwadukoreye imirimo n'ibitangaza. Izina ryawe nirihimbazwe. Mwami Mana yacu, wakira igitambo cyacu cy'uyu munsi, ucyakire rwose, kubera ko Mwami Imana yacu tuzirikana iby'imirimo n'ibitangaza wakoze. Imitima yacu irimo iragushima, imitima yacu yuzuye amashimwe kubw'ineza watugiriye. None Data wa twese uri mu ijuru, ubane natwe muri iri teraniro, utugirire neza, abari kure, abari hafi, twese Mwami Imana yacu uduhe ibihe byiza, udushoboze. Njye uyoboye gahunda, umwigisha w'ijambo ry'Imana, nawe umushyigikire indirimbo ziri buririmbwe mu izina rya Yesu. Ziherekereshe imbaraga zawe kugira ngo Data wa twese, twebwe twese tugubwe neza muri iri teraniro. Urakoze Data, utangirane natwe, usozanye natwe, tubone ukuboko kwawe muri iri teraniro, kandi twumve imvugo yawe, twumve kugira neza kwawe mu izina rya Yesu Kristo. Abaguye babyuke, batarakizwa bakizwe, abatakaje ibyiringiro ubongeremo ibyiringiro muri iri teraniro, ukoremo imirimo n'ibitangaza. Icyubahiro ni kibi cyawe. Urakoze kutugirira neza, kandi urakoze kudufasha. Tubisabye Imana mu izina rya Kristo Umwami wacu. Urakoze. Amen. Hanyuma tubahaye ikaze abari mu mujyi wa Kigali, abari mu ntara, tubahaye ikaze rwose, mugubwe neza turi imbere y'Imana. Hanyuma duhaye ikaze abari mu bindi bihugu, abari Burayi, abari muri Amerika, abari muri Aziya, muri Oseyani, abari hano muri Afurika. Mwebwe mwese tubahaye ikaze, Imana nibahe umugisha. Turabakiriye, mugubwe neza mu izina rya Yesu. Hanyuma reka duhe ikaze umwigisha wacu, atwigishe kuva kuwa kane yongeramo kuwa gatanu, n'uyu munsi ari kumwe natwe, Imana yamushoboje, yamaze kuhagera. Reka nawe aturamutse mu izina rya Yesu, hanyuma duhane ikaze mu kanya twumve n'indirimbo. Turakwakire mwene Data, uturamutse. Murakoze cyane. Mwami Yesu nashimwe. Amen. Ndabashoboje mu izina rya Yesu. Amen. Mwene Data ni Evangeliste Kanobana, akora umurimo w'Imana muri paruwasi ya Kacyiru ku mudugudu wa Kinamba. Turamwakiriye, Imana imuhe umugisha, kandi rwose Imana ikomeze kumukoresha no muri uyu mwanya uri buze gukurikiraho, kandi ndabizi neza turaza kugubwa neza. Hanyuma reka dusabe badushireho indirimbo twakirana, mu kanya ndaza kugaruka dusenga, hanyuma twumva n'ijambo ry'Imana. Mukomeze mugubwe neza mu izina rya Yesu.
Yesu.
Imana ishimwe cyane. Bari buzuye umwuka wera, barwanira ibyo kwizera bahawe rimwe, bamena n'amaraso. Imana ihabwe icyubahiro. Munyemerere dusenga Imana, ariko kandi tuvuge ngo nakorari huziyana, Imana ibahe umugisha rwose. Indirimbo nziza itubwira kurwanira ibyo kwizera. Imana ibahe umugisha. Reka twumve ijambo ry'Imana, kandi ijambo ry'Imana niryo ridukomeza. Ijambo ry'Imana niryo ryadufasha kugira ngo abantu bakijijwe tubashe kurwanira ibyo kwizera. Abizera twahawe rimwe, twabihawe rimwe risa. Hanyuma si ibyo gukinisha rero, nibyo kurwanirira. Ukabirwanirira niyo baguca umutwe, bariya babimeneye amaraso, abatubanjirije babimeneye amaraso. Kandi muririmbyi yararimbye ngo ubwo tugoswe rero n'abahamya bangana batya, natwe twiyambure ibyaha bibasha kutwizingiraho vuba. Imana iduhe umugisha rero, Imana itugirire neza. Dukomere rero twegerane, tukomeze tube hafi, hanyuma twumve n'ijambo ry'Imana ridukomeza kugira ngo tubashe kurwanirira iby'abera bahawe rimwe. Dusenga Imana. Mana Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye ko ukomeje kubana natwe. Turagushimiye ibihe byiza ukomeze kuduhereza mu mitima yacu, kandi turagushimiye uburyo ukomeje kuvugana natwe no muri izi ndirimbo urimo uravugana natwe. Urimo uradutera umwete mu mitima yacu kugira ngo tubashe kurwanira iby'abera bahawe rimwe, kandi urimo kudukomeza unadutinyura kugira ngo dukomeze tuguhamye. Kuko Data wa twese nicyo ushaka muri Kristo Yesu ko tuguhamya, nubwo kandi abantu babizira, ariko tukaguhamya mu izina rya Yesu. Turagushimiye Mwami Imana yacu, tugushimiye umwanya rero mwiza tugezemo wo kugira ngo twumve ijambo ryawe. Dusaba umugaragu wawe wateguye, turamusengeye kugira ngo muri uyu mwanya ntaba ari we, ahubwo izina ryawe Data rihabwe icyubahiro, kandi izina ryawe Mwami nirishimwe. Mushoboze kandi bene Data bose bari hirya no hino mu isi yose bagiye gutega amatwi ijambo ryawe, mu izina rya Yesu turabasabiye kugira ngo imitima yabo itegure nk'imbibe nziza, kugira ngo ijambo ryawe rizere imbuto nyinshi. Duhagaritse imbaraga zose z'umwijima mu izina rya Yesu Kristo. Kuboko kwawe kwiza ni kubane n'umwigisha, kandi kubane na twebwe twese tugiye gusangirira hamwe. Tubisabye Imana mu izina rya Kristo Umwami n'Umukiza wacu, urakoze. Amen. Karibu mwene Data. Asante. Tongeye gushimira Imana yadukinguriye amarembo kugira ngo uyu mwanya dusangire ijambo ryayo. Imana ihabwe icyubahiro. Nagira ngo rero dusome ijambo ry'Imana mu byahishuriwe Yohana. Turasoma igice cya 22, umurongo wa 12. Byahishuriwe Yohana, igice cya 22, umurongo wa 12. Haravuga ngo dore ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Dore ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Twongere dusome kandi mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, igice cya 12, noneho turahera ku murongo wa 42. Butumwa bwiza bwanditswe na Luka, igice cya 12, dusome duhereye ku murongo wa 42. Haravuze ngo Umwami Yesu aramusubiza ati, ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abagerere igerere igihe cyaryo? Hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga abikora. Ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibyo afite byose. Ariko uwo mugaragu niyibwira ati, databuja aratinze, agatangira gukubita abagaragu n'abaja no kurya no kunywa no gusinda, shebuja uwo mugaragu azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi, azamucamo kabiri amuhanane n'abakiranirwa. Munyemerere nsubiremo mpereye ku murongo wa 45. Havuze ngo ariko uwo mugaragu niyibwira ati, databuja aratinze, agatangira gukubita abagaragu n'abaja no kurya no kunywa no gusinda, shebuja w'uwo mugaragu azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi, azamucamo kabiri amuhanane n'abakiranirwa. Imana itugire neza. Dusome kandi mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, nanone mu gice cya 19, dusome duhereye ku murongo waho wa 11. Butumwa bwiza bwanditswe na Luka, igice cya 19, duhereye ku murongo wa 11. Bumvise ayo magambo,
bumvise ibyo yongeraho umugani yongeraho umugani kuko yari yageze hafi Yerusalemu kandi kuko bibwiraga ko ubwami bw'Imana bugiye kuboneka uwo mwanya nuko aravuga ati hariho umuntu w'imfura wazindukiye mu gihugu cyakure kwimikirwayo nyamara yamara kwima akagaruka nuko ahamagara abagaraguwe 10 abaha mina 10 arababwira ati mube muzigenzura kugeza aho nzazira ariko ingabo ze zaramwangaga zimukurikira zimukurikiza intumwa ziti uyu ntidushaka ko adutegeka agarutse amaze kwimikwa ategeka ko bahamagara babagaragu yasigiye za feza ngo amenye urugenzo umuntu wese muri bo yagenzuye wa mbere araza ati mwami mina yawe nayo yavuyemo izindi mina 10 aramubwira ati nuko nuko mugaragu mwiza kuko wakiranutse kugito cyane nuko ube umutware w'imisozi 10 haza wa kabiri ati mwami mina yawe yavuyemo mina 5 uwo nawe aramubwira ati nawe twara imisozi 5 undi araza aramubwira ati mwami dore mina yawe narayibitse ipfunyitse mu gitambaro kuko nagutinye kuri umunyamwaga ujyana ibyo utabitse ugasarura aho utabibye aramubwira ati ndagucira urubanza kubyo uvuze wa mugaragu mubiwe waruzi yuko ndi umunyamwaga ko njyana ibyo ntabitse ko nsarura ibyo ntabibye niki cyatumye niki cyakubujije guha abagenza ifeza yanjye ngo bayigenzure maze naza nkayitwarana n'urugenzo rwayo abwira abahagaze aho ati nimumwace mina ye muyihe ufite mina 10 baramubwira bati mwami ko afite 10 ndababwira yuko ufite azahabwa ariko udafite azakwa nicyo yarafite kandi babanzi banje batankunze ko batakunze ko mbategeka nimubazane hano mubicira imbere yanjye amaze kuvuga ibyo ajya imbere azamuka Yerusalemu Imana tugire neza aya niyo magambo tugiye kuganiraho mu minsi itambutse twaganiraga kandi dukomeje kwibukiranya ko Yesu azaza byanga bikunda impande zavuga Pawulo yandikira Abakorinto yaravuze ngo dureka mbamenera ibanga ntituzasinzira twese ahubwo tuzahindurwa mu kanya gato nk'ako guhumbya ubwo impande zabivuze aravanga impande zavuga koko abapfuye bazazurwa ubutazongera kubora natwe duhindurwe aravanga kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kwambikwa kutabora kandi umubiri upfa kwiriye kwambikwa kudapfa aravanga nibwo hazasohora ijambo urupfurumizwe no kunesha warupfuye kunesha kwawe kuri he warupfuye uruhori rwawe ruri he Imana ishimwe torero kwe guhumurizwa nuko Yesu azaza nta kindi gikomeye gishobora gukomeza umugenzi nuko Yesu azaza muririmbyi yaravuze ngo azazana n'ingabo ze impanda bazivugije abapfiriye muri we bazuke bamusange natwe abazaba bakiriho atujyane hamwe nawe Imana ishimwe cyane yaravuga duhumure dutegereze asoza indirimbo avuga ngo bagenzi tube maso dore tumwiteguye n'ukuri databuja ntawuzi igihe azazira nyamara azaza ku ngoma ye aya makuba yamareho Imana ishimwe nta kintu na kimwe kizamaraho amakuba keretse ko Yesu nagaruka Imana ishimwe cyane numva nezerewe umutima wanjye jambo ry'Imana ryavuze ngo dore ndaza vuba kandi ndaza nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze twabonye ijambo ry'Imana ryatubwiye ko umuntu akwiriye guhora akenyeye itabaza rye rikaka tubona itabaza tubona imyambaro ku imyambaro ari imirimo itabaza naryo rikaba impano z'umuntu munsi rero reka tusa tuganire tureba umwami naza mbese kwazaza bizagenda bite
cyambere kizamuzana azazana ingororano kugira ngo agororere umuntu wese ibihwanye n'ibyo yakoze. Imana itugire neza. Naza rero azakugororera, azagororera abantu be ibihwanye n'ibyo bakoze. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibihwanye n'ibyo yakoze. Jambo ry'Imana ryatubwiye tumwe bwiza bwanditswe na Luka mu gice cya 19 tuhasanze inkuru. Iki ni igihe Yesu ngo yari amaze kuvuga iby'ubwami arimo yigisha, aza kugera ku biri uyu mugabo witwa Zakayo. Zakayo nguyu ngo yari umuntu umukoresha w'ikoro. Hanyuma rero ngo aza gushaka kureba Yesu uko ari, afata igihe aramusanga aho yari arimo yigishiriza. Ngo ageze asanga abantu ni benshi, hanyuma asanze abantu ari benshi ngo asubira inyuma yurira igiti. Yesu arahamusanga aramubwira tururuka, kuko uyu munsi nkwiriye kurari wawe. Bibiliya iravuga ngo araruruka amwakira anezerewe, barataha bagiwe barasangira. Ariko mu mwanya mutoya ngo arangije aca bugufi imbere ya Yesu, yemera ibyaha bye arabyihana, yemera kwishyura abo yari yarambuye, yemera gukora ibintu byose yangije no kubikosora. Yesu rero aramubwira ngo uyu munsi agakiza katashe muri iyi nzu, kuko nawe uri umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye. Abantu baraho rero bibwira ko ngo ubwami bw'Imana bugiye kuza aka kanya. Arangije abacira undi mugani. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Ngo abacira umugani, arababwira ngo hari umuntu w'imfura wazindukiye mu gihugu cya kure kwimikirwayo. Mani habwe icyubahiro. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo igihe Yesu yari ageze ku musozi wa Elayono avuga ijambo rikomeye, babwira abigishwa barababwira tumva, mugende mugiye Yerusalemu murindire ibyo Data yasezeranije nanjye nkabibabwira. Arababwira ati muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira, muzaba abagabo bo kumpamya. Ntabwo Yesu yigeze avuga ngo abantu ubwo agiye nabo nibarekeraho, ahubwo yari abahaye misiyo yo kujya kumuhamya, kujya kwamamaza ubwami bwe, ngo ahari niba bishoboka abantu bungure ubwami bwe. Muri Matayo 28 yarabwiye ati nahawe ubutware mu ijuru no mu isi, ariko ubutware mpawe ntabwo ari ukugira ngo mwicare, ahubwo nimugende mujye mu mahanga yose mubwiriza abare mu butumwa bwiza, mubahindura bizera, kandi mubabatize mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera, mubigishe kwitondera ibyo nasize mvuze byose. Arababwira ati kandi dore ndi kumwe namwe kugeza ku mpera y'isi. Ababwiye ayo magambo ngo arazamuka bamureba, igicu kiramubakingiriza ngo kimare kubakingiriza, hanyuma ngo bakiraramye abamarayika bava mu ijuru babiri babasanga. Ngo barababwira bati bagabo b'i Galilaya, niki gitumye muraramye mureba hejuru? Yesu bakuwemo uko mumureba agiye azagaruka. Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo hazaba umunsi tuzumva Imana, harabagirana ijuru ryose. Aravuga ngo Yesu azaza mu bwiza bwe bwose ngo azime ingoma umwami wanjye. Imana ishimwe. Abacira umugani rero, uyu mugani wari umwerekeyeho. Arababwira ati hari umuntu w'imfura wagiye mu gihugu cya kure kwimikirwayo, ariko ngo areba ibintu bye abona bizangirika, arangije ngo afata bya bintu ngo abiha abantu. Iyo dusomye muri Matayo 25 uhereye ku murongo waho wa 14 ho bavuga mina ngo afata ibintu bye ngo abiha abantu. Arababwira ati rero ibintu byanjye bitazangirika nimubisigarane, hanyuma mubigenzure kugira ngo ninza nzasange urugenzo, nzasange urwunguko. Imana idufashe cyane. Niyo mpamvu Yesu ajya gusubira mu ijuru, impano zo gukiza indwara ntago yazijyanye, ntago impano zo kwizera yazijyanye. Yesu ntago yigeze ajyana impano zo kuvuga ubutumwa bwiza, ntago izo gukora ibitangaza yazijyanye. Ibyo byose yabisigiye itorero, abisigira abo yahamagaye kugira ngo ibyo bintu babibyaze umusaruro. Imana idufashe. Ibyose yarabisize ngo arabibasigira, arababwira ati umuntu wese amusigira uko ashoboye, niko muri Matayo havuga. Arangije rero ngo aragenda. Ijambo ryantangaje ari naryo ukwiye nawe kwitaho uyu munsi cyane, ngo ingabo ze zaramwangaga,
zirangije ngo zimutumaho zimukurikize intumwa zimubwira ngo ntago tugushaka twebwe ntidushaka ko utuyobora reka mbabwire ko kwanga Yesu kutamwizera kutamukunda kutamwubaha ntago bizatuma atagaruka haleluya azaza azaza nta kintu kizamubuza kuza abantu bamuvuga nabi bamuvuga neza bamwanga bamusuzugura yewe bavuga ibyo bashaka ntago bizatuma ataza umwami wacu azaza Jambo ryavuze ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze mwene data unyumva ntiwibone umwami azaza Bibiliya yavuze ngo hashize iminsi myinshi naho ingabo zamutumyeho kandi nusoma Bibiliya izakwereka ko ntako batagize zakwereka ko abigishwa bamaze kuzura umwuka wera babahize bashaka kubica ngo babagirire nabi ahari bazimanganya ibyo ariko ngo witwa Gagamariyeri ngo arabahamagara ababwira ati bene data mutamera nkaho murwanya imana hari abagiye bapfa bamaze gupfa ibyabo biri bagirana uyu mugabo nawe rero ubwo mwamwishe hanyuma ibyo niba ari biva ku mana ntabwo muzabishobora ariko niba kubiva ku bantu bizirangiza arabwira ati mwe kumera nkaho murwanya imana ibya Yesu rero nkuko byanze kurangira n'uyu munsi wa none bikaba byarakwiriye isi ni ikimenyetso cyerekana yuko azaza manishimwe hashize iminsi ngo araza Bibiliya irabivuga ngo araza haba iminsi mike haba iminsi myinshi umwami w'abamazaza ngo ahageze ahamagara abantu yari yarahaye ubutunzi bwe ngo arababwira ngo nimumpamagarire ba bagaragu nasigiye ibintu ahangaha ndashaka kubwira abantu banyumva cyane mwebwe mwamaze kwakira ibintu bya Yesu Petero yaranditse aravuga ngo urubanza ruzahera mu inzu y'Imana. Aravuga ngo mbese ubwo ruhereye muri twe abatumvira ubutumwa bwiza n'abanyabyaha bazamera bate. Ariko reka wenda ne kugiye ngiyo cyane. Mvuge ngo ni muri twe niho ruzahera. Yesu azabanza mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo haravuga ngo abarana nabo. Abarana nabo. Mbere y'ibintu byose Yesu azabanza abarane nanjye azabarana nawe azabarana natwe abamutegereje bene data reka mbibutse ko Kristo azabarana natwe wajya kumbwira ute se yaduhaye iki icyambere igihe Yesu azabarana nawe igihe myaka yo kurama kwawe uvuka hari abantu bapfuye uwo munsi urakura reba igihe ufite uko kingana imana nta kintu itakoze mu buzima bwawe warwaye nk'abandi urakira bagize ibibazo nk'abandi imana irabikemura nta kindi kintu imana yashakaga yagira ngo muri icyo gihe ibonemo umusaruro w'abantu bamenye iby'ubwami bw'imana none mu minsi yawe uramye mbese ufite umusaruro w'abantu ubyibura wazanye kuri Kristo igihe cyawe waba waragikoresheje iki mu bwami bw'Imana anaza muzabarana icya kabiri ni ubutunzi ntabwo gutunga byinshi ari ubwenge buruta ubw'abandi kandi n'utunze bikeya ntuze kugira ngo byose amahirwe buri wese Imana yamuhaye ibingana n'uko ashoboye ariko ibyo byose ntabwo ari ukugira ngo urye ubyibuhe wubake amazu wiyemere wumve ko ukomeye ahubwo byose Imana yabiguhereye kugira ngo irebe ko wakuba ku bwami bw'Imana ntufate ubutunzi bwawe ukongeraho igihe cyawe ibyo bintu byombi bishobora kugira ikintu byubaka mu bwami bw'Imana icya gatatu ni impano niba Imana yaraguhaye impano Imana ikaguha igihe Imana ikaguha ubushobozi ntabwo yabiguhereye ngo winezeze kandi Bibiliya ihita igaruka ikerekana ko ubundi umuntu ntacyo agira niyo mpamvu Zaburi ivuga ngo isi n'ibiyuzuye n'iby'Uwiteka ariko kandi isi n'abagize gute n'abayibamo ibyo bintu rero ni intizo ni ibikoresha Imana yaguhaye
Ariko uzasanga abantu bafata igihe cyabo bakagifata nk'igihe cyo kwinezeza, bakagifata nk'igihe cyo gukora ibyo bashaka, barangiza bagafata ubutunzi bwabo bakabufata nk'ubwo kwinezeza, nk'ubwo gukora ibyo batekereza, barangiza impano zigasinzira kuri bamwe, abandi bakazikoresha uko bidakwiriye, imirimo abantu bakayibagirwa bakayireka, ugasanga bambaye ubusa. Ariko reka nkubwire ko Kristo naza, intambwe ya mbere muzabarana. Cya kane cyubahiro, ntabwo burya kuba wubashwe ari ibintu wavukanye. Oya, intebe wicaraho ni Yesu wayiguhaye, kugira ngo iyo ntebe wicayeho byibura muri aba bantu uronkemo abantu buriya mu byiciro byose tubamo, Imana yadutumyeyo kujya gushaka y'abantu. Pawulo yigeze avuga, aravuga ngo muworoheje yabaga uworoheje kugira ngo aronke aboroheje benshi. Mu mbata akemera kuba imbata nubwo atari imbata, ariko kugira ngo aronke imbata nyinshi. Mu bumudendezo ngo yageragezaga kuba nawe umudendezo, mu batwarwa n'amategeko naho ngo akagerageza ibyo bintu byose, ngo nta kindi kintu yabikorera ngo kwari ukugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke, haleluya, aronke abantu benshi mu gihe cye yari afite. Imana idufashe. Biratangaje rero kubona icyubahiro cyawe ahantu wicara, aho ukorera. Ntabwo uri umunyabwenge kuruta abandi. Imana yagutumye aho hantu kugira ngo wamamaze ubwami bwayo. Imana izakubaza urugenzo. Imana idufashe cyane. Imana izakubaza urugenzo. Mbabwira ati nimunzanire rero baze. Hari abari baragerageje. Uwa mbere uko umuntu ashoboye, niko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Ngo araza aramubwira ati databuja, mina wampaye narayigenzuye kandi maze kuyigenzura, yavuyemo mina icumi, ubu rero afite icumi ntungaye, ariko uko nagerageje nuko naho nagarukiraga ariko ni icumi. Ngo aramwitegereza aramubwira ngo nuko mugaragu mwiza, haleluya, wakiranutse muri bicaya, nibaguha imisozi icumi, erega umuntu azagororerwa ibihwanye n'ibyo yagize gute yakoze. Haza uwa kabiri ngo aramubwira ati databuja, njyewe sinagejeje ku icumi, ariko nta nubwo nicaye nagize eshanu. Nawe ngo aramubwira ngo nuko mugaragu mwiza, wakiranutse muri bikeya, nawe utwara imisozi itanu, se kuki batamuhaye icumi? Umuntu wese azagororerwa ibihwanye n'ibyo yagize gute yakoze. Mana ishimwe. Nukora byinshi uzagororerwa byinshi, nukora bikeya uzagororerwa bikeya. Kwiriye kureba niba umwanya wawe Kristo aramutse aje uyu munsi wa none yasanga hari urugenzo ufite, niba ntarwo rero reka tugere ku wa gatatu. Wa gatatu we ngo yaragiye mina ngo arayicukurira ngo ayishyira mu gitambaro ayibika neza. Hari abantu babibitse neza. Ngo yarazi ko shebuja ari umunyamwaga. Bene data, nagira ngo uyu munsi uhindure imyumvire. Databuja si umunyamwaga. Ntabwo ari umunyamwaga. Baramubeshera, ntabwo ari umunyamwaga, ni imyumvire y'abantu. Ntabwo ari umunyamwaga. Reka nkubwire impamvu ya mbere, agira urukundo rwinshi. Muririmbyi ijana 49 yavuze ngo inyanja nubwo zaba wino, ijuru rikaba impapuro, ibyatsi bikaba uducumu tw'abanditsi, abisi bose bakandika iby'urukundo rwe, ngo ntibabimara ntibyakwirwaho ngo hakame inyanja arizo. Haleluya. Ntabwo urwo rukundo rwamukundira umwaga. Reka nkubwire icya kabiri. Muririmbyi 334 yaravuze ngo nk'uko ijuru ryitaruye isi, ngo niko imbabazi agira zingana. Ufite imbabazi zingana zityo yakura hehe umwaga? Ntabwo ari umunyamwaga. Baramubeshera, ni umwami mwiza. Mana ishimwe, ni umunyembabazi. Mana ishimwe. Muririmbyi yaravuze ngo igikora ibyo gukiranuka n'abarengana ikabarengera, ica imanza ziboneye zitabera, kandi igira imbabazi n'ibambe, imenyesha abayubaha inzira zayo, itinda kurakara, umujinya ntiyawugumana iteka, ngo ahubwo akunda kugirira neza. Mana ishimwe. Umwami wacu ni umunyembabazi, ni umunyamurava, ntabwo ari umunyamwaga.
cyakabiri yamubeshe yaravuze ngo asarura hatabibye ntibikunda ntabwo bishoboka ibyo akora abikora abizi neza mana ishimwe nawe se reba niba wavuga ko atabibye reba imyaka ubayeho reba urebe umutekano wawe uburyo yawurinze urebe uko yakugaburi uko yakwambitse uko yakurinze indwara ibintu byose yakoze mu buzima bwawe yaba ntacyo yabibye mana dufashe cyane baramubeshera ntanubwo imana yakubaza ikitaguhaye wahawe byinshi azabazwa byinshi n'uwahawe bikeya azabazwa bikeya bajyana ibyo atabitse iki ni ikinyoma kuko yari yamuhaye mini imwe yarabizi neza ko iyo mini izabyara umusaruro ibyo imana yaguhaye rero ibizi neza ko bishobora kubyara umusaruro ngaramubwira ngo dore ibyawe ngibi urabifite ijambo ry'imana ryatubwiye ngo ariko uwo mugaragu niyibwira ngo databuja aratinze hari abantu bibwiye ngo yesu yaratinze ntabwo yatinze petero yaranditse mu rwandiko rwe rwa kabiri igice cya gatatu umurongo w'icyenda aravuga ngo umwami imana ntitinze isezerano ryayo nk'uko bamwe bajya babyibwira reka nkubwire icyatumye kirisito ataraza ngo yihanganye haleluya yihanganye agira ngo hatagira n'umwe urimbuka buri munsi asanga watabanyitse buri munsi asanga wagiye buri munsi yihanganye yashizemo kwihangana ubundi ukuntu akumbuye itorero yakabaye yaraje ariko aracyihanganye kugira ngo hatagira n'umurimbuka aracyihanganye mani dufashe cyane mugaragu nibwira ngo databuja aratinze nabonye abantu muri iki gihe baribwiye ngo databuja aratinze bamwe bagiye bibwira ngo ahari imirimo yarahagaze reka mbabwire ko imirimo aribwo ikomeje vuga butumwa rirakomeje imirimo y'imbabazi irakomeje yewe ntiwibeshe ntiwishuke ngo databuja aratinze reka nkubwire ko azaza kandi yashyizeho uburyo bubiri bwo kumutegereza hari abamutegereje bakiri muri uyu mubiri hari n'abamutegereje barasinziriye kandi bose ntacyo bahombye kuko umwami naza bibiri iravuga ngo ntawe uzatanga undi kubona umwami azaza yesu uyu mugaragu yibwiye ko databuja atazaza hari yumvise amagambo y'ingabo ze zamwangaga yibwira ko atazaza ngo aragenda arayibika ati naza byanga bikunda azayibona ibyo biramureba reka nkubwire ko akeneye urwunguko hari abantu babaho ntacyo bamaze mu bwami bw'imana uraho gusa imana yarasinzire ntushaka kuvuga ubutumwa bwiza ntushaka gukora imirimo y'imana uricaye uratuje ngo utegereje yesu reka nkubwire uko bizakugendekera bibiliya yavuze ngo arangije ngo araza ngo aramubwira ngo dore ibyawe ngibi urabifite undi ngo aramubwira ngo wa mugaragu mubi we wa munyabute we hari abantu bazagawa bakoze nabi mana idufashe cyane batakoze hari abantu bazagawa reba imyaka umaze mu rusengero nta muntu n'umwe uzi waba warabwirije ubutumwa bwiza kandi ntuze kumbwira ngo ntiwabimenya umwana wese akura asanga nyina muntu wabyawe uwamubyaye niwe akura asanga mu bwami bw'imana hari abantu bagusanga bakakugisha inama impamvu ntabo ni uko ntawe ugira impamvu abantu uhora uvuga ngo barakwanga reka nkubwire impamvu bakwanga nta rubyaro ugira uri ingumba ntiwigeze ubyara mu nzu y'imana nta bantu wigeze ubwiriza ubutumwa bwiza uraho gusa wumva utera nawe ugasohoka wumva witwa murokore wumva abantu oya wumva nkubwire ukwiriye kubyara nta muntu ubyara ngo abiyoberwe mani dufashe nta muntu ucuruza ngo ananirwe kumenya ko yungutse ntibishoboka iyo umugaragu nibwira ngo databuja aratinze agatangira kurya icya mbere ngo ni ugukubita abagaragu dufite abantu bibagiwe umuhamagaro bibagiwe ibyo bagombaga gukora baba mu ntambara gusa zidafite impamvu kandi umurimo w'imana bawugize nk'ibimina
bandi babugize nkaho bazajya batemberera umva nkubwire nyiri uyu murimo azasa jye wibuka ko databuja yagusigiye abagaragu ngo bagererwe igerero kandi ku gihe cyaryo abagomba kubwiriza bagomba kubwiriza abantu bakumva ubutumwa bwiza igerero rikwiriye kandi ku gihe ntabwo ari ugupfa kuvuga gusa oya ni ukuba wateguye ugasenga imana ukamenya ko ibyo bintu ari byo bikwiriye abantu igerero ryabo ku gihe ni uburenganzira bwabo kumva ubutumwa bwiza buvuye ku mana bahanuzi ni uburenganzira bwacu kumva icyo imana ivuga kandi mwatindanye n'imana mukamenya n'igisubizo n'umuti w'ikibazo cyavutse mugomba kubiha igihe rero kuko databuja azazana twe ntituzaburana ariko databuja bazakuburanya kuko hari abagaragu yasize reka mbabwire bene data ubu twese turi abagaragu basizwe mu rugo rw'imana kandi twese turi ibisonga byegura ubwiru bw'imana kugira ngo dutunge aba mu nzu y'imana niyo mpamvu imana yatanze impano zitandukanye ngo bamwe bagira abungeri abandi bagira abigisha abandi bagira ababwiriza butumwa bwiza abandi baba bahanuzi abandi baba intumwa buri muntu wese ngo ibyo Kristo yabikoreye kugira ngo itorero ryubakike umubiri wa Kristo ngo rikure sifa kwa Mungu rigere ku gihagararo cya Kristo mwene daturahari unyumva nagira ngo nkwibutse ko ufite inshingano hari abantu ufite mu nshingano zawe hari abo ufite mu nshingano zo kugaburira kandi batabi wawe kugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke hari abantu ukwiriye kwerera imbuto utavuze bakakureba kugeza igihe bamenye iby'ubwami bw'Imana bagatangazwa n'uko wabaye barangiza gutangazwa nabyo bigatuma bahindukira bakajya gushaka Imana hari abantu bari mu rugo rw'Imana Imana yateguye yabashyizeho kandi irangije nawe uri igisonga Imana yeguriye ubwira ubw'ibwami bw'Imana ariko niwibwira ngo databuja aratinze imirimo y'Imana ukayisezerera ukajya mu rucuruzo rwawe ukitindirayo ukigira mu byo wibwira ugasubira mu mazimwe ukagenda ugasubira mu bya ukakora ibyo kwinezeza ibyo Bibiliya yise kunywa no kurya no gusinda ugasigarana urugomo ugasigara n'amagambo akomeretsa ugasigarana inkoni z'akanwa kawe ugasigarana kugambana no kwiba no gusambana shebuja azaza kandi azaza mutunguye Bibiliya yavuze ngo azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi ngo azamuhanana n'inkozi z'ibibi Bibiliya yavuze ngo iki yavuze ngo mumwambure icyo nayo ntayakwiriye muyimwambure bamaze kwimwambura avuga ati muyu mfite icumi avuga toya ati se ko afite icumi taramaze ufite haleluya azahabwa kandi udafite azamburwa n'icyo yaragize gute yari afite aravuga ati kandi n'uwo mugaragu ntacyo amaze arangije avuga ngo munzaniye n'abandi badashaka ko mbatwara abo nibwo bazaza Imana idufashe cyane nagira ngo dusenge igihe niko kitubwira ariko mwene data unyumva ntabwo usinziriye umwami azaza ntabwo gahunda yahindutse haleluya mwuka wera arabihamya ko aza vuba ijambo ry'Imana yavuze ngo dore ndaza vuba nzanye ingorano kugira ngo ngororere umuntu wese abe umugabo abe umugore abe umusore abe inkumi abe umwana mutoya ndagororere umuntu wese ibihwanye n'ibyo yagize gute yakoze ibintu wakoze bizaza none ntabwo wabaye nk'uyu mugaragu wibwiye ngo data uje aratinze hagatangira gukubita abagaragu ubu ni abantu mufitanye ibibazo ntiwe naniwe kubana n'abantu bose amaho ntusigaye wirirwa guca imanza umva nkubwire data uje azaza abantu bakeneye igerero subira mu mwanya wawe ongera ubwiriza ubutumwa bwiza uti se ko ku rusengero udakinguye ntabwo abantu babuze n'ushaka kujya mu muhanda umuntu wese ucuruza niwe ushaka abakiriya imari Imana yaguhaye ukwiye kwibyaza umusaruro ibyo kuvuga ntabwo umuntu yabuze isoko rimwe arekera aho gucuruza ajya murindi n'ushaka kuba ubasange mu muhanda n'ushaka kubasanga aho bakorera ariko ubwiriza ubutumwa bwiza ikindi ukwiriye kwera imbuto ibintu byose Imana yaduhaye ubutunzi dufite amazina twitwa icyubahiro dufite ahantu tuba n'ibishoro Kristo yaduhaye kugira ngo tubigerere abantu niba uri umunyacyubahiro wicishe bugufi ubane n'aboroheje ibyo bigaragaze ko Kristo ari muri wowe bitera abantu kugushaka Imana
Imana ibahe umugisha. Ngo mugaragu nibwira ngo databuja aratinze. Agatangira gukubita abagaragu n'abasha. Agatangira kurya no kunywa no gusinda. Uzi ko hari abantu basinze. Basubiye gusinda, basubiye kunywa ibiyobyabwenge, basubiye mu byo bari bararetse, barongeye bajya kwinezeza, basubira mu busambanyi, basubira mu binezeza. Ariko databuja azaza, igihe utamutegereje, n'igihe utazi, azaguhana, kandi aguhanane n'inkozi z'ibibi. Imana itugirire ubuntu, nagira ngo wisubireho rero, nagira ngo nkwibutse ngo dore, araza vuba, kandi azanye ingororano, kugira ngo agorore umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Amahirwe agihari rero, ataraza, tunganye ibikwiriye kuko umwamaza vuba. Imana ibamere umugisha, reka dusenge. Imana ishobora byose. Turagushimira mu izina rya Yesu. Mwuka wera vuga yeruye kuzaza vuba. Manishimwe. Uzaza vuba. Haleluya. Wavuze imbere uzaza zikiriho. Abacunguwe bazaza inezererwa. Torero rizataha rive mu ntambara. Torero rizataha rive mu kaga. Torero rizataha rive mu mibabaro. Haleluya. Rizaba mu gihugu wateguye. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Niyo mpamvu dusenze. Dusenge abantu bawe. Bari hirya no hino. Abari mu makuba atandukanye. Ngo ubahe imbaraga zo kwitegura. Ubarinde gucogora. Ubarinde kunamuka. Ubarinde gusubira inyuma. Hari n'abasubiye inyuma. Turabasengeye ngo imbaraga zawe zikomeze abagenzi zibabemo bongere bakanguke bibataye imihamagaro bibuke iby'imihamagaro abasubiye inyuma bongere bagaruke ku rufatiro kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro kandi barusheho kugutegura reka iby'isi bye kurangaza abantu ibibazo bye kurangaza abantu iby'abantu bahura nabyo bye kubarangaza ahubwo imitima yacu ihore yiteguye kugira ngo umwami nugaruka buri muntu wese azahabwe ingororano ziwanye nibyo yakoze. Turagushimiye Mana kumvise gusenga kwacu. Cyubahiro n'ikibi cyo mu izina rya Yesu. Amen. Mana ibahe umugisha. Amen. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo azaza Yesu azaza. Azaza Yesu azaza. Umwami Yesu azaza. Hari undi waririmbye aravuga ngo naza naza n'umunezero naza. Kubacishijwe neza n'umunezero Yesu naza. Ariko ku bantu badacishijwe, ku bantu batakoze inshingano zabo, kuri bo n'umubabaro ukomeye. Ariko ku bantu bacishijwe neza n'umunezero. Ku itorero, ku bantu yakoye amaraso, ku bantu bejejwe, ko niko ijambo ry'Imana rivuga ngo abafite ibyo byiringiro ngo biboneza nk'uko uwaboneye. Kuri abo biboneza nk'uko aboneye, kuri bo n'umunezero. Ngo azabinjiza mu nzu y'ibirori nk'uko wa mine eshanu yamuhaye imisozi cumi niko azahemba abacishijwe neza. Ariko ku bantu badacishijwe, ku bantu badacishijwe azaba ari umubabaro, azaba ari umubabaro. Aho yababwiye muri Matayo 14 25 kuri kuhera kuri 14 yaravuze ngo aho niho bazaririra ngo bagahekenyera amenyo, kuri bo ngo bizaba ari umubabaro. Ariko Imana nigufashe kandi Imana ikugirire neza, ukomeze witegura umwami wacu Yesu Kristo azaza. Umwami Yesu azaza kandi ntabwo azatinda. Bibiliya iravuze ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano, kugira ngo ngorore umuntu wese bikwiriye ibyo yakoze. Ibyo wakoze uzabigororerwa, kuko icyo umuntu abiba nicyo azasarura. Mwigisha wacu Imana imuhe umugisha kandi tumusabiye umugisha kandi rwose Imana imugirire neza kandi Imana ikomeze kumwongera imbaraga zo gukomeza kuvugira umwami kandi twebwe twese dukomeze twitegure ku mwami Yesu azaza. Reka dufate umwanya tunagusengere. Nawe ufite ibyifuzo bitandukanye, ushobora kuba urwahaye, ushobora kuba ufite izindi ntambara urimo, ushobora kuba hari ubundi buryo wumva ushaka ubufasha ku Mana. Turagusengera mu kanya, hanyuma kandi wizere Imana kubera ko Imana igira neza. Mukanya turagusengera tumaze gutanga amatangazo kugira ngo n'ubundi tuvireyo rimwe tubagezeho amatangazo, n'ubundi tubabwire uburyo umurimo w'Imana ukomeje, hanyuma no mu buryo bwo gukorera Imana dutanga amaturo, dutanga n'icyacumi kubera ko dukomeje imirimo n'ubundi y'Imana. Turacyafite inyubako kandi turacyakomeje rwose, dukomeje kubararikira rero kugira ngo n'ubundi dukomeze dukorere Imana dutanga iyo nyubako. Murabona ko izira nimero ni za konti, hari inyubako kuri BK, hari inyubako kuri Bank
Banki Populaire, hari icyacumi kuri Beka, hari icyacumi kuri Banki Populaire, aho hose uko washobozwa, uko Imana yakugirira neza, ushobora gutangayo n'ubundi icyo cyacumi cyangwa ayo maturo cyangwa iriya nkunga y'inyubako uko Imana igushoboje. Hari n'ubundi buryo bwa mobile money, ni ziriya wabikora Imana ikugiriye neza kaguha umugisha, ushobora kohereza icyacumi cyawe hariya kuri mobile money, ushobora kohereza ituro ry'ishimwe, ushobora ndetse no kohereza ituro ry'umutima ukunze uko Imana yaguhaye, kuko Bibiliya iravuze ngo buri wese azagororerwa ibyo yagize gute, ibyo yakoze. Hanyuma n'iriya nimero ya iriya nimero babahaye n'ubundi ya MTN iriya, ushatse wanayihamagara, hari ibindi byifuzo ufite, hari izindi ngorane ufite mu buzima, cyangwa se hari icyo ukeneye ubufasha, wanayihamagara nta kibazo. Ukeneye n'ibibazo by'ubugingo wanamuhamagara, hanyuma kandi yakwitaba kandi wafashwa rwose, ntacyo bitwaye. Ushaka no gukizwa wahamagara iriya nimero, twagufasha rwose nta kibazo. Ushaka no kubyuka wahamagara iriya nimero, ushaka gukomeza urugendo waraguye iriya nimero wayihamagara, ariko kandi n'ubundi bagufasha muri urugendo rujya mu ijuru, n'ibindi byifuzo waba ufite kandi nabyo twabyakira, kubera ko nicyo gitumye turi hano. Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu. Reka rero tubasengere, tubasabire umugisha, hanyuma tunasoze. Hanyuma niba unarwaye, ukoraho urwaye, Imana yacu iracyakiza, Imana yacu iracyakora imirimo n'ibitangaza. N'izindi ngorane zose ufite, bibwire Yesu. Yesu aguteza amatwi, yakugirira neza. Reka dusenge Imana, hanyuma nitumara gusenga, bene data bahita bashyiraho indirimbo, hanyuma n'ubundi tunasoze. Tuzakomeza ejo kuwa mbere, iteraniro rirakomeje saa sita na cumi n'itanu kugeza saa saba, no kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu. Amaterano aracyakomeje, umurimo w'Imana uracyakomeje, kandi dukomeze dusenge twizeye Imana. Imana nibishaka, Imana nibikunda mu gihe gito, Imana tugirire ubuntu, tuzongera tugaruke, twongere duterane imbona nkubone. Turindire Imana, turitegereze Imana, ariko aho uri hose gukizwa biracyakomeje, gukorera Imana birakomeje, nubwo tutarimo turaterana gukora imbona nkubone, kubaha Imana birakomeje, gukizwa birakomeje. Amateraniro ya rusange niyo yabaye ahagaze kubera iki cyorezo cya COVID-19, ariko kubaha Imana byo ni umurimo ugikomeje, kuko Yesu araza vuba. Yesu nabagirire neza mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana, hanyuma twebwe twese Imana itwiteho, kandi Imana iturengere. Mana data wa twese wo mu ijuru, Mana se w'umwami wacu Yesu Kristo, turagushimiye ko uri Imana ivuganye natwe mu ijambo ryawe. Watubwiye ngo uraza vuba kandi uzanye ingororano, kugira ngo ugorore umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Turagushimiye Mwami Imana yacu, kuri umwami utagira umwaga. Turagushimiye kuri umwami udashobora gukora ikosa ryo gusarura aho utabibye. Oya, warabibye, kandi uzasarura ibyo wabibye. Kuba turiho, warabibye. Kuba turimo turavuga ubutumwa, warabibye. Ntabwo uzasarura ibyo utabibye. Ntabwo uri umunyamwaga, uri umwami w'urukundo, uri umwami ugira neza. Reka tukurate, reka tugushimire, uri Imana igira neza. Turagushimiye kumaze kuvugana natwe. Unyemerere Mwami Imana yacu, dusengere bene data bafite ibibazo, bene data bari mu ntambara, bene data baruhijwe, bene data baruhijwe n'uburwayi. Abo turabasengeye, bashiki bacu turabasengeye, kugira ngo bagirire neza. Abari ku bisasiro byabo ubahagurutse mu izina rya Yesu, abari kwa muganga ubahagurutse mu izina rya Yesu, n'abandi bafite ibindi bibazo, abafite amadeni ayo ngayo akaba baruhije, abo nabo turabasengeye, n'abari n'izindi ntambara zitandukanye. Uri Imana isubiza, uri Imana iruhura barushye, ubaruhure, ureme amashimwe, nabo bazagushime kuri Imana igira neza. Turagushimiye ibyo byifuzo mwami ubyumve, kandi utabare bene data, kandi ubarengere muri byose, babone ukuboko kwawe, kandi babone n'ineza yawe. Icyubahiro nikomeze kuba icyawe. Mwene data watwigishije, umuhereza umugisha, yaritanze afatiye iminsi aza kugaburisha ijambo ryawe, umuha umugisha, umwongera imbaraga, kandi aho yakuye uhongera izindi mbaraga. Urakoze Mwami Imana kubikoze, urakoze kubyumvise. Abari muri tekinike nabo tubasabiye umugisha kubwo bwitange, kugira ngo aya mashusho tuyabone n'aya majwi tuyumve, ni ukubera ubwitange bwabo. Nabo waha umugisha bene data bose bateraniye hirya no hino ku isi, bafata umwanya wabo kugira ngo duterane bose. Ubaha umugisha, ubaha umugisha uturutse i Siyoni, ubaha umugisha mu majyano, mu maza, ubaha umugisha w'i
imbere n'inyuma ubamurikishirize mu maso hawe babone ukubako kwawe data izina ryawe nirishimwe kandi izina ryawe nirihimbazwe turashoje no muri iki cyumwe ari gukurikiyeho uzakomeza ubane natwe kandi ko dusenge imirimo yose ari imirimo y'inyubako komeza utange umugisha nibwo dusenze kugera ngo n'abanyarwanda muri rusange udutabare iyi virusi yihagarike mu izina rya Yesu mu bihugu hirya no hino ugira icyo ukora ni wowe twiringiye ni wowe duhanze amaso mwami imana mbaraga zawe ziracyakora ni wowe duhanze amaso ni wowe dutumbiriye ubikoreye kwihesha icyubahiro natwe tuzagushima urakoze mwami urakoze data kubyumvise turashoje bana natwe kuboko kwawe kwiza kubane natwe mu izina rya Yesu amen mugisha w'imana ubane namwe Mwami haleluya mwami tugumane tugumane mwami haleluya mwami tugumane wakoze dose uwamusalama tugumane mwami Chirwaga bagome ari chaguru furibivume amanitswe kugiti nami Yesu niho bakujyanye bakwicurupfu rubi yatumye n'imani kuzinukwa kubera ibyaha
kuzimu.